umusore wari ufite n'akajinya yahise yisohokera arigendera, gusa amucyuriye amubwiye ati hanze hari abandi bakobwa benshi banegereje, ntabwo nakwirirwa n'umwanya kuri wowe, sawa rero reka nigendere. Ubwo umusore yarasohotse, umukobwa nawe kuko yaramaze kubona ibyo bazamukorera aravuga ati mwumvira ahangaha se nyine. Ubwo hari hasigaye undi disi wacishaga make, yahise atangira gusa nk'aho ari kudidimanga avuga ati babe Naila, ndakwinginze ndagukunda by'ukuri, wanyemerera ukampa amahirwe sibyo? Ndabizi muri aka kanya ntabwo nshoboye kuba naguha buri kimwe wifuza, ariko unyemereye ukampa amahirwe ntazagushimisha nkagutetesha nkagukunda mukobwa mwiza, wanyemerera Naila? Mbwiza ukuri, will you marry me? Ubwo umukobwa nawe kuko nta yandi mahirwe yari afite, yagize gutyo ko atega ikiganza. Umusore disi yari ni mukene ku buryo atari kubasha no kubona amafaranga yo kugura impeta. Disi yari yafashe akantu k'agatsinga arakazingazinga agakuramo akantu kameze nk'impeta, ariko yaje yitwaje aje gupropose umukobwa. Ubwo umukobwa nawe yaravuze ati nta kibazo reka n'uyu nawe murebe, arangije mu kwambara ya mpeta cyangwa se rwa rutsinga bafashe bakazingazinga, tangiye kureba ejo hazaza, ahita atangira kubona ibyiza gusa. Ku mukobwa yatangiye kwikangamo, ariko ubona umusore disi yarabaye umukire, aza ari kumubwira ati babe reka nongere mbahe ikaze mwebwe tubana umunsi ku wundi, mbibutsa no gukora subscribe niba utarayikora, ndetse nawe tugiye kubana ari ubwa mbere ngo uhaye ikaze. Ngendi ya Safi Obi, like share na comment byanyu ni ingenzi. Ikaze rero. Inkuru yacu uyu munsi tuyitangiranye n'abagabo batatu ubona ko basa nkaho bapfukamiye umukobwa, bose bari kuvuga ati will you marry me? Ubwo umukobwa byaramucanze kwitegereza abagabo bose bamutereye ivi, arangije asa nkaho ari kubura amahitamo. Ubwo abagabo bose babonaga ko bari seriye, buri wese ari gukurura yishyira. Umwe avuga ati babe wakemerwa ugashyingiranwa nanjye. Ubwo umukobwa yagize gutya arabitegereza bose abacishamo amaso, ari kugenda yitegereza abasore. Ubwo umukobwa yabuze icyo akora neza, arangije mu kwitegereza abasore aravuga ati si uko mbigenze ne. Ubwo kubonaga ko afitemo n'ubwoba bwinshi, yitegereje neza, arangije ahita ahera ku wa mbere wari wambaye agasuti avuga ati nta kibazo ndabyemeye. Ubwo yamuhereje ikiganza koko nk'umuntu wemeye ko bagiye gusezerana, cyangwa se nk'umuntu umwemereye ko bazabana. Ubwo yamuhereje ikiganza koko nkaho amwemereye ko bazabana, arangije umusore ahita yisetsamo. Ubwo nta kindi yakoze koko, yahise afata ya mpeta yari afite ayikura mu kabogisi, arangije ahita yambika umukobwa. Ubwo abandi bari bari aho nyine babonye ko nta kundi. Umukobwa muri ako kanya mu kwambara impeta yahise atangira kwitegereza ikiganza, asa nk'atangiye guhinduka. Ubwo muri ako kanya yahise atangira kubona uko bizagenda naramuka abanye n'uwo mugabo. Ubwo yagiye kubona uriya mugabo yahise atangira kuzanira ibyo kumukubita, ari kuvuga ati we. Ubwo umukobwa yarabyitegereje neza, nimba afite ibintu bimwereka ejo hazaza. Ubwo koko yarabirebye abona umusore azamukubita cyangwa se ntabwo bazabana neza, arangije ahita yikanga cyane, ahita akuramo ya mpeta ahita yimusubiza, arambwira ati akira hano wamurwanyiwe, akira ibyawe, ito nansohokera mu nzu rwose sinongeye kukubona hano. Ubwo umugabo koko wari ufite n'amahane menshi yagize gutya ahita ahaguruka rwose n'agasuzuguro, ahita akuramo rinete yari yambaye, aravuga ati nibyo unkoze, mva nkubwire wa mukobwa we, ndabizi ntabwo uzatinda kwicuza. Umukobwa ati genda rwose nsohokera aha. Ubwo undi wari ukurikiyeho yahise abona ko ari bushobora kuba agiye gusekerwa n'amahirwe, arangije nawe atangira kwitegura, ahita akuramo impeta koko mu kabogisi, arangije ahita yambika umukobwa. Ukabaga ari za mpeta zihenze, impeta rwose utasanga ahandi, zimwe ziba zikoze mu mazahabu. Ubwo umukobwa koko yateze ikiganza umusore yambikamo impeta. Umukobwa ati nta kibazo urata wowe. Ubwo muri ako kanya nawe akimara kuyambara yahise atangira kubona ibizaba, arangije ahita yitegereza umusore, ahita amubona ati kugenda aryamana n'abandi bakobwa, ariko amubwira ati ibyo ntibikirimo Oscar. Ubwo umuhungu koko aramuseka, aramubwira turatekereza iki? Urumva uriya mukobwa wenyine sinawe nziranye nawe kuri iyi si? No, waribeshye. Waremeye gushyingiranwa nanjye ntabwo bivuze ko ariwe mukobwa wenyine naba nzi.
hari n'abandi benshi rwose turumvikana. Ubu ko kuri kumva bogari nkanjye umusore mwiza uri kumva wanyiharira wenyine koko? Ntabwo uzi abana beza bari hanze aha. Bivuze iki rero? Ntabwo ari we wenyine uri kuri iyi si. Ngomba no kugera hanze nkareba abakobwa bahari uko basa abandi, sibyo? Ubwo umukobwa disi yarababaye, arangije abonye iby'umuhungu yazamukorera, arangije atagarura ibitekerezo, aravuga ati oh my god, no, nibeshye. Ubwo yahise akuramo ya mpeta nawe yirukanka, arangije ahita yisubiza umusore, aramubwira ati akiri ibyawe. Umuhungu ati bigenze bite se kandi? Umukobwa ati akiri ibyawe, ntabwo nshaka gushyingiranwa nawe, haguruka ugende umvira ahangaha, turumvikana? Genda rwose mvira ahangaha. Ubwo umusore yikanzemo, ariko uvuga ati bogari nkanjye ni gute wanyanga? Nyamara umukobwa yari amaze kubona uko bizagenda mu gihe kizaza, ariko abasore bo ntabwo bazi uko biri kugenda. Ubwo umusore yaramubwiye ati nta soni ugira muko, turumvikana? Hanze hari abakobwa benshi barenga 100 bantegereje, uri kumva? Bantegereje hanze ahangaha rwose, ntabwo ari wowe zahabu cyangwa se uri igiki. Bivuze ko rero njye ntababazwa nawe, nta kibazo gumana ubwo bwiza bwawe, uranyumva? Ubwo umusore wari ufite n'akajinya yahise yisohokera arigendera, gusa amucyuriye amubwiye ati hanze hari abandi bakobwa benshi banegereje, ntabwo nakwirirwa n'umwanya kuri wowe. Sawa rero reka nigendere. Ubwo umusore yarasohotse, umukobwa nawe kuko yaramaze kubona ibyo bazamukorera, aravuga ati mumvira ahangaha se nyine. Ubwo hari hasigaye undi disi wacishaga make, yahise atangira gusa nk'aho ari kudidimanga, avuga ati babe, Naila, ndakwinginze ndagukunda by'ukuri, wanyemerera ukampa amahirwe, sibyo? Ndabizi muri aka kanya ntabwo nshoboye kuba naguha buri kimwe wifuza, ariko unyemereye ukampa amahirwe, ntazagushimisha, nkagutetesha, nkagukunda mukobwa mwiza. Wanyemerera? Naila, mbwiza ukuri, will you marry me? Ubwo umukobwa nawe kuko nta yandi mahirwe yari afite, yagize gutyo koko atega ikiganza. Umusore disi yari ni mukene, ku buryo atari kubasha no kubona amafaranga yo kugura impeta. Disi yari yafashe akantu k'agatsinga arakazingazinga, agakuramo akantu kameze nk'impeta, ariko yaje yitwaje aje gupropose umukobwa. Ubwo umukobwa nawe yaravuze ati nta kibazo, reka n'uyu nawe murebe. Arangije mu kwambara ya mpeta cyangwa se rwa rutsinga bafashe bakazingazinga, tangiye kureba ejo hazaza, ahita atangira kubona ibyiza gusa. Ku mukobwa yatangiye kwikangamo, ariko ubona umusore disi yarabaye umukire, aza ari kumubwira ati babe, rukundo rwanjye umeze neza, ntabwo rwose nakizera ukuntu waba warangiriye icyizere imyaka nk'ingi ishize, ukampa ibyishimo, ugatuma mba umugabo. Ubu ngubu noneho mfite kuba nagushimira, kubera yuko igihe wemeraga kuba washyingiranwa nanjye mu myaka 3 ishize, nabonye kuri agaciro, ndangije ndavuga nti nanjye ngomba kuzabikwitura, maze nkakwereka koko kutigeze wibeshya, ahubwo wahisemo urukundo rwa nyarwo babe. Nkuko nyine ubizi, urabizi wangiriye icyizere mu myaka yashize, uguma ku ruhande rwanjye, unyereka urukundo, disi wanyeretse n'umutima mwiza, utitaye ku bukene nari mfite. Ubu rero nanjye ndagira ngo nkungire icyo nkwibwirira, kuko nawe urabizi hari byinshi wamfashije babe. Ubu ngubu rero inzozi nanjye nahoze ndota, usa nkaho wazigize impamo, kuko nahoze nifuza kuba naguha impeta nziza, impeta ihenze, nkayiha umukobwa mwiza nkawe, nkaguhesha agaciro babe, sibyo? Nanjye wamesheje agaciro, wanyijije amenyo y'abasetsi, unyereka urukundo rw'ukuri mu gihe njyewe ntari mbikwiriye. Ariko ubu aka kanya ndagira ngo nkubwire ko nanjye ngukunda babe, nshaka kubikugaragariza, nanjye nkaguhesha ishema muri bagenzi bawe. Ubwo umusore disi nubwo yari umukene, umukobwa yatangiye kubona ko umuhungu azamwitura ineza agiye kugira yo kumuha urukundo rw'ukuri. Ubwo umuhungu koko nta kindi yakoze, mu myaka 3 yonyine yari amaze kwisuganya no kubona amafaranga, amaze kubona ubukire nk'ubw'umukobwa n'undi yifuzaga, ikindi kandi umusore afite n'urukundo. Ubwo nta kindi yakoze mu ikote, arangije atakuramo impeta nziza, impeta imwe y'igitangaza. Umukobwa disi mu kwireba yikanzemo, arangije ati wow baby, thank you. Ubwo umusore disi witondaga yahise amubwira ati no, wishimira babe, ni wowe ngomba gushimira, ahubwo se wakuramo ako ngako. Ubwo umukobwa disi yari acyambaye na ka kameta yari yaramwambitse ko mu rutsinga, arangije ahita akamukuramo neza ku mutuzo,
ahita atangira kumwambika ya mpeta y'igiciro, impeta ihenze, impeta umukobwa yahoze yifuza kuva na kera. Gusa umusore nubwo atarafite ubushobozi bwo kuba yayimugurira muri ako kanya, iminsi uko yaje kwicuma koko kuba bifitiye urukundo bashyira hamwe, impeta yageze arayimugurira. Umukobwa disi biramurenga, aramubwira ati baby, njye ntabwo nari nitaye ku by'impeta, ntabwo nari nitaye ku by'imitungo, icyo nari nkeneye ni urukundo rw'ukuri, kandi nirwo wanyeretse. Wampaye urukundo baby, ntitaye kuri buri kimwe cyose, wahoze ku ruhande rwanjye, waranshyigikiye, wampaye urukundo rw'ukuri, wampaye icyo nifuzaga. Ubu ngubu inyota nari mfite usa nkaho wayigereje, ntabwo nyifite inyota baby, kuko urampagije, nabonye kuri byose kuri njyewe. Yo, umukobwa disi byaramurenze, umusore nawe biramurenga. Yo, disi bari bifitemo urukundo. Umukobwa ati ndagukunda cyane baby, umuhungu nawe byamurenze, avuga ati nanjye ndagukunda cyane. Yo, ubwo disi urukundo rwarabarenze, urukundo ruzira uburyarya. Umukobwa rwose yeretswe urukundo ruzima. Umusore nubwo yari umukene ariko yari afite urukundo. Ikindi kandi umukobwa yabonye ko umuhungu ntari birye, yemera gushyingiranwa nawe nubwo yari umukene muri ako kanya. Ariko igihe cyaje kugera umusore arakira, disi baranakomezanya. Ubwo umukobwa yamaze kubona ko umusore wazatuma yishima ubuzima bwe bwose, nta yandi mahitamo ye n'undi yari kugira. Yaravuze ati ni paka weho, kuko mbonye ko ari wowe uzangirira akamaro, ari wowe uzampa ibyishimo mu buzima ntigeze mbona ahandi. Ubwo byarangiye na disi yikundaniye na wa musore nubwo yari umukene, kuko yari amaze kubona ko bazagira ejo heza kandi bazabaho bishimye. Ubwo nta kindi cyabaye koko, igihe cyaje kugira baribanira, banakundana noneho urukundo rw'ukuri ruzira uburyarya. Babandi bari bakurikiye imitungo n'ibindi by'iraha, bo bagiye gutya amaramasa. Umusore rwose wabonaga ko ari umukene, utarufite n'amafaranga yo kuba yagura impeta, byarangiye yegukanye umukobwa. Ikindi kandi ibyo byose bifuzaga kugeraho babigezeho kubera urukundo no gushyira hamwe. Guys, si byiza ko wakunda umuntu ukurikiye amafaranga cyangwa imitungo. Erega n'ubundi niyo yaba afite umutima mwiza, umutima utuje kandi uzira uburyarya, ibyo byonyine bibafasha kuba mwagera ku ntego n'ubundi mwifuza kugeraho, kubera yuko muba mufite urukundo rw'ukuri. Kandi burya ngo abishyize hamwe buriya nta kintu kijya kibananira. Mupfa kuba gusa mufite urukundo n'ubwumvikane, ibindi byose mubigeraho mu kanya nk'ako guhumbya. Ubwo byarangiye Nayira yiboneye umugabo mwiza, umugabo ufite urukundo umutetesha. Ikindi kandi n'imitungo baje kuyigeraho badafite ibindi bintu bakurikiranyeho, just ari urukundo gusa. Mwakoze cyane kubana nanjye, yari Asaf Obi. Kora like, share na comment niba wabikunze, kugira ngo tujye dukomeza kubana umunsi ku wundi. Ndabakunda cyane, dusubire mu y'ubutaha. Reka nongere mbaye ikaze mwebwe tubana umunsi ku wundi, ambibutsa no gukora subscribe niba utarayikora, ndetse nawe tugiye kubana ari ubwa mbere ngo wahe ikaze. Njye ndi Asaf Obi, like, share na comment byanyu ni ingenzi. Ikaze rero. Inkuru yacu umunsi twitangiranye n'umukobwa usa nkaho ari muri kitchen ukuntu, ariko hari ibyo ari gukura mu kabati. Ubwo mu guhindukira arebye ahita asanga hari umusore umuhagaze imbere yambaye ubusa. Araje ati mana yanjye, Simon, what do you need? Yo, ubwo umukobwa yabaye nk'umuntu utunguwe rwose kubona umuhungu wambaye ubusa muri imbere. Araje amubwira ati uri gukora cyangwa wambaye gutyo? Ukeneye iki? Ubwo umuhungu wari uri kwisetsa we rwose ubona ko nta n'ikintu bimutwaye. Yese avuga ati Resi, nyine hari ako nari nkuzaniye, ariko ugira ikibazo rwose n'ibintu bisanzwe. Ubwo muri ako kanya hari undi wahise uza rwose ubona ko yambaye n'ikote, ubona ko yambaye neza. Araje nawe atungurwa no kubona uwo musore wundi uhagaze aho ngaho yambaye ubusa. Ubwo yabitekerejeho cyane. Resi nawe biramucanga atangira kugwa mu kantu yibaza ko batangiye kumukeka ko hari ibintu bibi yaba agiye kujyamo. Ubwo disi byaramucanze. Araje atangira gutekereza ibintu byinshi. Avuga ati ni gute abavandimwe babiri baza kunkuriraho, bose baza kumpagiraho shanga nuko ari abana bo mu bakire. Ubuse bose babyuka banzanira indabo ko kubabona ko mbikeneye.
cyangwa ngo bashatse kugaragaza iki? Ubwo Simon wandi wari wambaye ubusa yese avuga ati Lucy, nukuri ubwiza bwawe busa nk'ubwanwaye uruhu n'uruhande. Ese wanyemerera tukikundanira? Lucy, urabizi ndagukunda. Ubwo yafashe indabo zirambika ku ruhande, araje amubwira ati Lucy, ndagukunda. Umukobwa yabaye nk'uwikanze, wa wundi nawe wari wambaye ikoti waje aturutse hirya nawe yese avuga ati ntabwo byumvikana. Simon uvuze ngo iki? Fata ubundi banze unambare ukuri ubwo busa bwaho ngaho ubundi ubone kuvuga. Nta n'isoni, ninjye muntu njyenyine ukunda Lucy, kandi urabizi narabikubwiye ko nkunda Lucy, none gutuje kwidumbakiza uvuga gutyo. Ubwo Lucy nawe byaramutunguye, haje avuga ati what? Ubwo wa wundi ngo ni Simon yese avuga ati Lucy, natababyemera tukaza kwisohokanira, sibyo? Ubwo mu gihe Lucy yari agiye gusubiza, wa muhungu wundi nawe yese amukurura avuga ati Lucy, ntabwo nabyemera umwemereye. Wibagiye ko ari njyewe wabigusabye mbere? Ese urabyibagije ko nigeze kubigusaba njyewe? Nari ntegereje igisubizo cyawe. Ubwo bisa nk'aho abavandimwe babiri babaga mu rugo rumwe, basaga nk'aho bari kurwanira umukobwa. Yari umukobwa mwiza rwose bigaragarira buri wese, kandi yari n'umukozi w'aba ngaba yajyaga aza kubatekera mu rugo. Ubwo abahungu babaye nk'abatari kumvikana, bavuga ati ariko Simon, wirengagije ko nkunda Lucy? Ese ni ibiki urimo kunkorera Simon? Lucy we ntabwo ajya yandarika nka bamwe njya mbona mwirirwana, no, Lucy akeneye urukundo. Umukobwa nawe byaramucanze, arangije ahita asakuriza hejuru avuga ati no. Ubwo yahise yongera aca bugufi, arangije ati nyine nabasabaga bibaye ari ibishoboka mwasohoka mukamvira mu gikoni nakomeza akazi kanjye. Ubwo Simon yahise avuga ati nasohoke none aje guteza urusaku, sinari nimereye neza. Ubwo Lucy yahise avuga ati navuze ngo mwese musohoke. Ubwo abahungu rwose babonaga ko batari kubyumvikanaho. Umwe wari wiyambariye neza umujinya waramwishe, utekereje ibintu Petit Frere wari kumukorera, aravuga ati okay sawa. Ubwo yahise amusunika ati mva imbere nigendere. Umukobwa asigara aho ngaho ariko avuga ati ntabwo nakumva ukuntu abavandimwe babiri baba bari gushaka ko dukundana bose. Ese ubwo ni njyewe koko wahitamo undi ukareka ndi? Ndabizi bose bakeneye ko dukundana, ariko sindemera nde n'imakanire nde. Ubwo igihe byibazaga ari kwitegereza n'indabo bari bamuzaniye, abona diseri na za ndabo zihenze, ariko uvuga ati si ubu ndakunda ndeke nde. Ubwo disi byaramucanze umukobwa Lucy, akomeza gutekereza ibintu byinshi ariko ntibyahagarika akazi yari yibereyemo. Ubwo yagize gutya n'ubundi nk'ibisanzwe ari kwitekera. Ubwo mu gihe yari agiye kwarura umureti yari amaze guteka, inyuma yahise haturuka wa muhungu ngo ni Simon, araje avuga ati Lucy, umeze gute mukobwa mwiza? Ubwo muruko yari amuturutse inyuma. Umukobwa ko yakatari yamubonye kandi yari ateruye n'agapanu gashyushye, yahise asa nk'uwikanga rwose paniti inamutwika mu kiganza. Ubwo umuhungu byaramubabaje nawe, araje ati oh my god Lucy, ihangane rwose ntabwo nabishakaga, sibyo? Ubwo Simon nawe kugira ngo aho byibuze umukobwa ubutabazi bw'ibanze, yafashe igikanza cye atangira kugisoma. Bigaragara ko disi nawe yari afite urukundo. Ubwo Lucy nawe byaramucanze, arangije avuga ati mu biki Simon, urabizi ko nababaye? Ubwo umuhungu nawe yaramurebye amubwira ati Lucy, ihangane ndabizi ko uraza kumera neza, ariko byibuze nanjye ku mutima wanjye ndababaye. Ubwo Lucy yambwiye turababaye se kandi wabaye iki? Umusore ati Lucy, si wanze ko tuza gusohokana? Ubwo yafashe ikiganza cy'umukobwa akomeza kugisoma. Umukobwa nawe disi byamucanze, araje ati ariko ntabwo wigeze unsobanurira neza Simon, ese koko biriseri urankunda? Ubwo umusore yisekejemo, araje amubwira ati ako Lucy, ese nta nubwo ureba amaso y'umuntu ugukunda ngo ubyibwire? Basi reka twirengagize ibintu byose. Ubwo umukobwa nawe avuga ati ariko ntabwo ushobora kumenya umuntu ugukunda n'utagukunda, kubera yuko iyo umuntu ashatse kukwereka ko agukunda arabikwereka kandi atari ko kuri. Ikindi kandi ndabizi ko ari abakobwa mujya mugendana buri joro, urabizi ko ari abo mujya muzana n'ahangaha, rero ntabwo nakemera ko unkunda kandi njye mbibona. Ubwo umusore se avuga ati Lucy, change his mind, nkeneye urukundo rw'ukuri kandi umuntu nkunda nanjye, sibyo? Ntabwo nkeneye bimwe bya bindi ujya ubona, nkeneye umuntu wankunda nanjye nkamukunda. Ndabizi ndi umuntu mubi, ntabwo ndi umuntu mwiza, ariko mbonye urukundo rw'ukuri nanjye nahinduka. Lucy, ese wanyemerera? Ndabizi ntabwo ndi umuntu mwiza pe,
umuryango wanjye ntabwo nawubereye umwana mwiza, ndetse na mukuru wanjye ntabwo njya mubera umwana mwiza, ariko nkeneye umuntu wampindura akamfasha byibuze nkareba ko nahindura imico yanjye Lucy, kandi umuntu nta wundi rwose nakumva wampindura usibye urukundo rwawe rwonyine. Ese wanyemerera? Ubwo umukobwa byaramucanze habura ikintu kimwe asubiza. Ubwo umusore yakomeje kumubwira amubwira ati Lucy, urabona kano gakufi mfite nagahawe na mama wanjye atarapfa, arambwira ngo nzagaho umukobwa umwe byibuze nkunda by'ukuri, umwe nzegurira umutima wanjye. Gusa hanjye ntekereza ko aribyo bituma ntajya mbona umuntu nkunda by'ukuri, mbona ntabikwiriye, mbona ntakwiye gukundwa, ntabwo mw'ibyishimo Lucy. Ubwo umukobwa yumvisha agahinda k'umusore araje aramubwira ati Simon, I'm so sorry, but ukwiye gukunda nawe kandi ukwiye no gukundwa, sibyo? Ntugakomeze kwishinja ibintu nk'ibyo ngibyo kuko nta muntu n'umwe uba udakeneye urukundo. Gusa ariko njye ndabizi neza ko utankunda. Ubwo umusore yabaye nk'urakaye arangije ahita nigendera. Lucy yabaye nk'umukurikiye avuga ati Simon. Ubwo muri ako kanya mukuru we yahise aturuka inyuma ya Lucy araje amubwira ati Lucy, ese kutanshubije ku byo nakubwiye ejo? Mana yanjye, abahungu babiri bavuka mu rugo rumwe ndetse banahuje ababyeyi bombi bari basa nkaho batangiye gukunda umukobwa umwe. Noneho umukobwa nawe akabura ukuntu abyitwaramo, kubona abavandimwe babiri bari kumukundira icyarimwe ni ibintu biba bitoroshye kandi akora no mu rugo rwabo. Ubwo umukobwa nawe byaramucanze akomeza ariko gushyira ka kaboko kakomeretse hejuru avuga ati nyine natekerezaga ko. Ubwo umusore yarabibonye ko umukobwa asa nkaho yakomeretse araje avuga ati se kutigeze umubwira? Ubwo umukobwa nawe yatangiye kwikeka avuga ati nyine Simon yaje mu gikoni ndi guteka. Ubwo umukobwa yatangiye kwisobanura ngo avuge mu buryo yahiye, ariko wa musore rwose ubona ko ari we mukuru aciye n'akenge ahita afata akantu k'agatambaro aho ngaho atangira gusa nkaho akandira umukobwa, ariko amubwira ati kubera utambwiye ko wahiye Lucy? Ubwo Lucy nawe yatangiye gusa nkaho amugaragariza urukundo, ariko ugenda asa nk'umukandira arangije atamuzirikira akantu k'agatambaro amubwira ati hangana ndabizi uraza gukira, sibyo? Reka mba nziritseho aka gatambaro ndabizi uburibwe ntabwo urakomeza kubwumva, ntabwo biratinda gukira rwose, hangana. Umukobwa Lucy yabonye ko nawe umusore amwitayeho araje amushimira amubwira turakoze cyane Jack. Ubwo umukobwa ariko n'undi nubwo yari akomeretse ntabwo byari gukuraho ko akomeza akazi amubwira ati ariko kubera nkiza agatambaro biraza gutuma ntakora kandi n'ubundi ngomba kurangiza akazi kanjye. Ubwo wa musore ngo ni Jack yahise amubwira ati okay, nta kibazo, ihangane reka nze mbigufashemo. Ubwo umukobwa rwose yikanzemo kumva ko asa nkaho agiye gukoresha umwana wa bosi, akamubwira ati oya nta kibazo reka nze mbigukorera. Ubwo umukobwa yamubwira ati ariko ntabwo uzi guteka Jack. Ubwo umusore yahise avuga ati ntabwo mbizi ariko wowe urahari uraza kunyerekera, sibyo? Ubu ngubu ngiye kukubera ikiganza muri aka kanya. Ubwo umukobwa nawe byaramutunguye araje avuga ati nta kibazo. Jack yagize gutya koko yinjira mu gikoni ahita atangira kugenda ari gufatanya na Lucy, ibintu rwose atarasanzwe anabimenyereye. Bisababwira ati babigenza gutya. Ubwo bakomeje gufatanya Lucy amwerekera barateka kandi koko ibiryo biranaryoha. Umusore Lucy wari watangiye kwikundira Lucy yahise amubwira ati ngakira umva ibyo twatetse bimeze gute? Ubwo Lucy yariyeho araje avuga ati wow, maze uzi no guteka? Ubwo umusore se amubwira ati mbizi nkawe nyine. Ubwo Lucy yashaka kumbwira ko nawe azi guteka cyane ko Lucy nawe usanzwe ubatekera. Ubwo Lucy umusore yaramurebye akomeza kumwitegereza cyane mu maso. Ubwo yabaye nk'ugiye kumusoma, hirya ku ruhande ahita haturuka wa wundi petit frère wiwe ariwe Simon araje avuga ati no, ntabwo nabyumva. Ubwo Lucy yaguye mu kana buri kintu akora araje atamubwira ati Jack ngaho mwe musohotse mu gikoni, sibyo? Ubwo Jack nawe yabaye nk'uwivumbuye kubona ko murumuna we atangiye gusa nk'amubangamira arangije atazamwegera aramubwira ati ariko Simon kubera iki ibintu wabinkora kubera iki?
ubwo mukuru we yarababaye rwose waraka afite n'umujinya ashaka gufata ka Simon gagakubite ariko mbwira ati Simon ntabwo ngiye nkunda ubwo bugoryi buri kunzana kubera yuko ukurura kuzi. Ubwo disi babaye nk'abajya kurwana Carlos kahita kaza gutabara kavuga ati no Jack ntubikore Jack ntabwo nshaka ko murwanira ahangaha. Ubwo Jack arufite umujinya yahise avuga ati byihorere si wowe byihorere wowe ntabwo uzi ubugome bwa Simon. Ubwo yahindukiranye Simon basa nkaho bashaka kurwana Risa ariko nanone aritamika ko barwana nuko abonye umujinya Jack yari agifite aramubwira ati Jack urabizi nzi byinshi kuri wowe rero ntabwo ntakwemerera kurwana kuko uratandukanye sibyo byihanganire basi sibyo calm down ibi ngibi birahagije hako nimukomeze kurwanira mu maso yanjye. Ubwo Risa nawe yabaye nk'uwivumbuye kubera ko yari abonye ko Jack yari agiye kurwana na murumuna we asa nkaho anamuhoye ubusa. Ubwo nawe yahise yivumbura ahita yicara atangira gufasha Simon gutoragura indabo zari ziguye ariko mubwira ati Simon byihanganire ku byo bari bagiye kugukorera ariko basi nemewe ya date wambwiye ya nimugoroba sibyo. Ubwo Jack yararakaye ahita nisohokera nuko Simon nawe wari gutoragura indabo zari zimaze kugwa yarazaniye Risa ahita atangira gusirebura avuga ati wow nta kibazo rwose tuza kandi turaza kujya muri restaurant ihenze sibyo. Ubwo Simon yahise yisohokera n'ibyishimo byinshi ageze hirya nuko mukuru ahita amukurura ahambwira ati ariko petit frère gute ibintu wabinkora ubwo se washaka kwerekana iki ushaka kunyereka iki. Ubwo Simon wari ufite n'ubwiyemezi bwinshi yahise avuga ati ngendera kure girlfriend ndeka ngiye nyine man ubwo disi bose basaga nkaho bakunda ariko utamenye ngo ninde ukunda umukobwa by'ukuri. Ubwo Risa nawe yari agitoragura za ndabo bamusize mu gikoni akiri gutoragura za ndabo disi azishyira ku murongo. Ubwo yagiye kumva yumva hari ibyo bari kuganira Jack ariko kubwira Simon ati man petit frère ndakwingize basi bimwe nakubwiraga ndabyemeye ariko Risa bimukuremo Risa musiga hirya rwose musiga kure cyane sibyo ndakwinginze ibya Risa byihoreye byivangamo. Ubwo Simon yahise avuga n'urusaku rwinshi avuga ati ndabizi wowe uri umuhombyi man Jack wowe uri umuhombyi urabizi ko Risa amaze kunyemerera ko turaza gusohokana sibyo rero ibindi bireka we byivangamo genda renze man kandi urabizi n'undi ko nahoze ndenze. Ubwo Simon yatangiye kwemera kuri mukuru we avuga ati ngenda bizi ntago Risa yari kunyangira ko karankunda ndabizi. Ubwo Jack yarababaye ariko Simon akomeza ari kumwiyemeraho avuga ati wowe byemeye bro sibyo emera gutsindwa kuko nyine watsinzwe imitungo ya data nyine ngiye kuyegukana ahubwo mbwira business nawe uraza kuyigumana cyangwa uragumana inzu. Ubwo muri ako kanya Risa kuko yari ari kubyumva yahise baturuka inyuma avuga ati wow abavandimwe babiri b'abakire rwose bemeye kuba babetinga ngo barebe umuntu wakegukana umutetsi wabo yego ibintu byose muri kuvuga nabyumvishe turumvikana niko Jack niyo mpamvu ari kuza unyereka urukundo unyereka ko wandwanirira ibintu byose kugira ngo nyine wegukane ibyo mwabetingiye sawa nta kibazo ngenda babwiye ngo nta numwe noneho. Ubwo Jack yahise avuga ati Risa njye ntabwo ari gucomeze sibyo ntabwo ari gucomeze. Ubwo Risa yahise arakara nawe avuga ati sawa ndabizi uri umuhombyi nyine wahombye nta kibazo. Ubwo umukobwa yahise yigendera Jack ahita asa nkaho amukuruye avuga ati Risa please sibyo. Ubwo Simon nawe uri ku ruhande yahise avuga ati niwizere amagambo Jack arakubwira Risa tunumvikana ntubyizere. Ubwo Jack yahise avuga ati Risa njye basi reka nkubwize ukuri papa wacu yaratubwiye ati nta muntu umwe azigeraho umunani ataramwereka umugore mwiza umukobwa mwiza umukunda umukobwa wita ku bantu bose ngo ntabwo ashaka ko tuzasazana n'abantu batadukunda cyangwa se tugashaka abantu badukurikiyeho imitungo. Arangije aduha urugero rwo kuvuga ati byibuze kuba nk'umuntu yashaka umugore nkawe ariko tubwira nyine nkawe Risa niyo mpamvu twese tuvuga ati reka turebe umuntu wakwegukana tukareba ko byibuze umubyeyi wacu yaduha iyo mitungo ari kuvuga ikindi kandi dufite n'umugore mwiza nkawe. Ubwo rero naho ngaho byaturutse kugira ngo tujye kubetinga ariko ngenda gukunda Risa sibyo ngenda gukunda ntabwo ari ukuvuga ngo twabetinze ni ukuri ndanagukunda by'ukuri. Ubwo umukobwa wari warakaye
yese avuga ati ibyo nyine ndabyumva, none kubera iki mutari mwabibwiye mbere hose? Kuki mutari mwabibwiye mbere hose ko ndi mu gakino kanyu? Nanjye nkaberwa impamvu abavandimwe babiri baza kumuriraho nko hari njye mugore njyenyine uba kuri iyi si. Ubwo Jack kandi ko kuba muteye ingingo yumva nta makosa kuba atarabimubwiyeho na mbere. Araje amubwira ati Risi, ntabwo nari kuza nkubwira ibyo ngibyo ngo papa yavuze gutya. Nari mfite kuza mwereka amarangamutima yanjye ukankunda nanjye umunze, atari kuvuga ngo ugiye kunkunda kugira ngo papa wanjye azame imitungo. Risi, ni ukuri nari nkeneye kuba nakwereka feelings zanjye kurusha uko nakwereka imitungo. Ese hari icyo utabona ko ngukunda? Ni ukuri ndagukunda cyane Risi. Kuva umunsi wa mbere waza gukora aha ngaha muri iyi nzu, namye mwitegereza cyane nkareba ibintu ukora, nkabona ni ukuri ndagukunda. Ubwo umukobwa ari warakaye nawe ese avuga ati ibyo ntabwo nabyizera Jack, nta na rimwe nabyizera. Ese ko bitararabimbwiye mbere na hose? Ubwo umuhungu Disi wari ufite agahinda ese akura muri rinete amubwira ati Risi, nyitegereze mu maso, uri kundeba? Umukobwa yaramwitegereje koko. Umusore arangije ahita amusoma amubwira ati Risi, kubera icyo utari kubasha kunyizera? Ubwo muri ako kanya bari gusomana aho ngaho, Simon yahise aturuka hirya aravuga ati congratulations bro. Ubwo yaje asa nkaho ari kumukina ku mubyimba amubwira ati felicitation, ariko wibuka n'ubundi ko ari njyewe wamusomye mbere. Bivuze ko rero ibintu byose atari uri bubyegukane kubera yuko nanjye namusomyeho mbere, urabizi neza. Ubwo umuhungu waje afite n'ubwiyemezi, afite n'icyizere cy'uko Risi bagiye gusohokana, yabaye nk'ukora ku mukobwa. Umukobwa ahita amwishikuza amubwira ati mvaho. Ubwo Jack yahise amubwira ati Simon, ndabizi ushobora kuba ariho wasomye mbere Risi, ariko kugeza ubu ngubu ibintu byose ndabiguhaye bijyane, sibyo? Iyo mitungo uyijyane, amafaranga yose uyajyane, ariko umukobwa umugendere kure, turumvikana? Ubwo Risi yabaye nk'uwisetsa Disi, abona ko ashobora kuba abonye umuntu umukunda by'ukuri. Akomeza kwitegereza ibyo murumuna wa Jack ari gukora. Jack ari kumubwira ati reka mubwire Simon, iki nicyo kintu cya nyuma n'icya mbere ngiye kugukorera ku bwawe, turumvikana? Niyo mwanzuro ngiye gufata ku bwawe. Ubwo Jack nta kindi yakoze, yafashe umukobwa ko kumva arigendera, asiga aho ngaho umuhungu Simon wari ufite ubwemezi. Yumva ko ari ugiye kwegukana umukobwa, yarangiza agahita yegukana n'imitungo. Gusa Jack yemeye gufata risk, aravuga ati kubera ukuntu nkunda umukobwa, nta kibazo iyo mitungo yijyana yose uyigumane, ariko ugendere kure umukobwa. Ubwo Simon yasigaye aho ngaho kuko ari kubyitegereza, ari gutekereza ibintu byinshi. Ubwo Jack nawe nta kindi kintu yakoze, yafashe umukobwa barigendera, bajya mu byishimo, avuga ati ibintu nibishakwa, icya mbere ni urukundo, ibindi bizaza nyuma. Ubwo Risi yiboneye kuko ari Jack kumukunda by'ukuri, atagamije no kuba yakegukana iyo mitungo ya papa wabo. Aravuga ati nanjye ntabwo nakitesha umuntu nk'uyu nguyu unyeretse urukundo, ese namuvaho nkajya he? Ubwo byarangiye Jack yegukanye umutima wa Risi, umukobwa mwiza rwose w'umunyamutima. Umukobwa na papa barabwiye ati nta kibazo rwose mushatse umugore umeze nka Risi nabaha buri kimwe, ariko byose bihera rwose bajya kubetinga ngo barebe umuntu wakegukana umutima wa Risi. Gusa ariko birangiye ari Jack umwegukanye, aravuga ati niyo mitungo yanyu nimuyigumane, pfa kuba mfite Risi wanjye. Ubwo bagiye kubana bibera mu buzima bwiza, ubuzima rwose burimo urukundo, bakundana by'ukuri, ikindi kandi yifitiye umugore mwiza uzi ubwenge. Risi nawe abona umuntu umukunda, umuntu wari umutetsi mu rugo rw'ahantu. Birangira rwose yegukanye umusore w'umukire, umusore ufite imiryango ikomakomeye. Birangira rwose ari umuryango nabo uhamye kandi bifitemo urukundo rw'ukuri. Mwakoze cyane kubana nanjye, yari Asaf Obi. Kora like, share na comment niba wabikunze, kugira ngo tujye dukomeza kubana umunsi ku wundi. Ndabakunda cyane, dusubire mu y'ubutaha.